Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abadukurikirana gatanu kuri gatanu kugira ngo tubane mu makuru hatari hivumbi mba mbazaniye yihuta cyane ndibaza ko Uwiteka akomeza bampera umugisha kubera ko tubana gatanu kuri gatanu we wumva ikinyarwanda huri hose ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV abasirikare bari mu butumwa bw'amahoro mu bihugu bitanu kanye hano kuri uyu mugabane wa Afrika b'abanyarwanda ikaze kuri mwese kandi turabakunda ngayo nguko reka twihute cyane mbageze ho aya makuru nanone mba nabasa mba nababoneye atari hivumbi nkuko bisanzwe ikirene noneho nayo yihimuye bikomeye cyane ku Burusiya irabwihanangirije mu buryo utashobora kumva ibarasiye imbunda za karahabutaka ebyiri z'ubwoko bwa S-24 Heavy Mortar izo n'imbunda z'abarusiya zari zarazengereje cyane cyane indege z'abanya Ukraine zirwanira mu kirere ubwo wajyaga wumva ko mbega indege z'abanya Ukraine ziraswa cyane zaraswaga n'izi mbunda zitwa S-24 Heavy Mortar ni ukuvuga ngo rero ndashaka nkuramburiye inkuru nkubwire udukoryo tubaye kugira ngo izi mbunda zibashe gutahurwaho zari zihishe bari abarusiya bari barazihishe noneho zibashwe kuraswa izi mbunda zarashwe hagana mu masa 10 yo mu Rwanda mu rukerera nibwo zari zimaze gutahurwa aho ziri zazengereje cyane abanya Ukraine indege yose igerageje kujya mu kirere bakahita bayipima neza bamenya ahiri bakabasha kuba bayimanura mu buryo bwihuse cyane niyo mpamvu rero nabo bagize amahirwe bakaba bazirashe niko nabivuga nk'umunyamakuru umva rero operation yabaye kugira ngo izi mbunda ziraswe kandi zari imbunda nshyashya cyane zari zikiva mu Burusiya zimaze ngo amezi atatu aribwo bwa mbere zikandagiye ku rugamba cyangwa zizanywe ku rugamba biranashoboka bitewe n'ukuntu mu minsi ishize abarusiya barasaga cyane indege z'abanya Ukraine bigaragara ko ari izi indege ari izi mbunda bakoreshaga barimo bamanura cyane cyane indege z'abanya Ukraine operation rero ukuntu yari imeze gye narababwiye nti ntarungu nta kinzajya mba kubita breaking news makubita amakuru atari hivumbi nk'aya ngaya mba nabazaniye umunyamakuru w'umurusiya witwa Evanik Vodik ni uri ku rugamba ugendana n'ingabo z'abarusiya aho bakandagije ikirenge akaba yafotoye mbega ku rundi ruhande wavuga ko ari umupaparazi kimwe natwe yaba atabeshye bitewe n'ukuntu agendera akwepa amasasi sasa urigwa ahashinguye ikirenge ndumva narigeze kumubereka mu makuru naberetse ari mu modoka z'abarusiya agenda afotora rimwe na rimwe akavamo aho rwakomeye ukabona rwose arirukanka inyuma y'umusirikare ndetse na kamera nk'izi ngizi zacu zireba mu nda no mu bifu by'abantu ugasanga iyo kamera arayititibana nk'izo natwe dufite muri make reka niterere publicite noneho uwo mugabo yakoze amahano sintekereza ko ubungu bashobora no kuba kiri ku butaka bwa Ukraine birashoboka ko ashobora kuba yapakiwe akajyana mu sekonda azakomeza nkurikirana amakuru ye nk'umupaparazzi urenze hanyuma ndebe ko nza kuyabagezaho yagize gutya mu makuru yagenda gatanga yohereza i Moscow cyangwa se ahandi ku mbuga nkoranyambaga noneho yari ibikoresho byose by'abarusiya aba yabifotoye aho bajya hose aho babakubitiye inshuro cyangwa se bo bagafata imiji niwe uwihuta cyane kugira ngo atangaze ibiri kubera aho ngaho mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine hanyuma n'andi makuru ahari nuko we ahorana internet aho yajya hose ngira ngo niyo yajya mu birunga mu misozi hataba network we abayifite ntumbaze uburyo ayibonamo n'ikoranabuhanga ry'abarusiya noneho yari ya makuru menshi tubona y'abarusiya menshi uyu mutipe ni wagize gute ni uba wayohereje noneho aza kwibeshya mu bintu atagombaga kohereza yohereza amafoto na video yerekana ziriya mbunda zimanura indege z'abanya Ukraine ahantu ziri naho zihishe
umwanzi ari we abanya Ukraine baba bakubise imboni neza neza ziriya mbunda ahantu ziri noneho banamenya n'ubwoko bwazo bahita bavuga ngo ndabibona ukuntu bari bameze bifashe ku gahanga baravuga ngo kumbe izi nizo ndege nizo izi mbunda nizo zituzonga ati ni hano ziri mbega urugero ni hano ziri ziri hano muri kino kibaya cyashorongi niho ziri kutuzongera ako nakagero mba ncishijemo kugira ngo murusheho kuryoherwa n'amakuru noneho abanya Ukraine bamaze kumenya neza aho izo mbunda ziri nta kindi kintu bakoze bagiye bapimye neza neza ubwihisho bwazo barazibita zose zirashwanyuka guys amakuru tuba tuyafite twe tuyakura mu nda y'isi niba uhakana ko amakuru yacu atari hivumbi uzacunga urebe ku mateleviziyo yose atambuka hano cyangwa se ahariho hose urebe amakuru bayazana hashize icyumweru twara yasomye niyo mpamvu ugomba gukora share kugira ngo dukomeze uzane abantu benshi dukomeze kubana nabo kuri televiziyo hano urumva ukuntu umunya Ukraine yahise amenya neza makuru aho ibirwanisho biri kuzonga abanya Ukraine aho biri nabo nta kindi kintu bakoze ikintu kitwa target bahita barazibomba rika barazirasa pe zirashya none haba no ikintu cyabaye abanya abarusiya bashakishije uburyo abanya Ukraine bamenye aya makuru kugira ngo babashe kuba bakwihinira kurasa indege intuza imbunda zabo kurasa imbunda zabo zabazongaga zari zigamaze igihe zikora akazi mu buryo butangaje noneho batangira gushakisha amakuru baza kumenya neza ko ambabonye post z'uriya muhungu babona ko ya postinze bimwe mu bintu bitari ngombwa gupostinga harimo no kwereka abaduyi cyangwa se abo barwana ubwihisho bw'imbunda zabo zirimo zibakorera akazi nta kindi kintu cyabaye uwo munyamakuru nababwiye yatawe muri yombi kugeza ubu ntumbaza ahari niba yapfuye niba byagenze gute ntumbaze icyo nakubwira cyo nuko nzi ko bamujyanye rwose ngira ngo bamupfutse n'agashashi mu maso kugira ngo atarebe yagiye kubera ko yaramaze kwerekana ibikoresho byabaho biri ku mwanzi arabituraguritsa kugeza ubu aho dusome aya makuru abanya abarusiya nta yindi ndege baraba kumanura sinatekereza ko mu minsi nk'itanu cyangwa itandatu mushobora kuza kongera kubona amakuru ko hari indege y'abanya Ukraine bamanuye bitewe nuko izi mbunda zabazongaga bazitwitsa ayo ni amakuru mpamo atari hivumbi reka twikomereze noneho turebe ku ruhande rwa Ukraine nizihe mbunda bari gukoresha noneho nabo barimo barakoresha kugira ngo babe bashobora guhashya umwanzi bafite imbunda bakiriye muri ino minsi zaciye muri humye abarusiya zigera kuri tere murabizi ko ubundi izi mbunda zabo zitageraga kuri tere abarusiya bahitaga bazirasa babonye imbunda M4 Kabarine iyi mbunda ya M4 Kabarine ni imbunda ikomeye cyane ikoresha gaze ifite umunwa munini cyane irasa amasasu ubwo ndimo ndabibabwira irasa amasasu yose amato yasanzwe mu minota 20 bimaze gusohora amasasu 1000 ku buryo ishobora kurekurira ariko umwanzi yarekura urufaya sayo ngayo gusa ikarasana makompora ayo y'imbunda yitwa RPG nkuko ndi kubireba hanga ntuzimbaze sinigeze mbaho umusirikare cyangwa umupolisi hakaba bashobora iyi mbunda ikaba nanone ifite undi munwa usohoreramo amamisile amanura imbunda iri mu bugejuru hagati ya magana inani ndetse n'igihumbi urabyumva neza iyo ni imbunda imwe gusa imeze uko nguko ndakwibutsa ko izimbunda ntabwo bari kwerekana ahantu zavuye ariko ni imbunda zifitwe n'abanya Ukraine ngo bashobora kuba bamaranye ibyumweru bibiri ari nazo zirimo kugerageza harimo zimwe zarashe ziriya z'abarusiya izamanuraga indege ziyanababwiza S-24 Heaven Motor z'abarusiya bamaze kurasa noneho izi ngizi zikaba arizo
abanya Ukraine bafite bazibonye ngo mu byumweru bibiri nkuko ndimo ndabisoma hangaha. Aha hagata aho ngaho rero intambara irakomeje. Mbere yuko yenda nkomeza aho ngaho reka nkwibutse ahantu zino mbunda z'abarusiya zari ziri naho zarasiwe yenda mutaza kugendera mu Kigali mutahamenye zarasiwe muri Kherson murabizi ko abarusiya bahafite aribo mbega ariho bari kurwanira niho izo mbunda zari ziri. Noneho abanya Ukraine bamenyaho ziri bahita barazitwika burundu barazitwika biba birarangiye. Ngayo nguko rero ndibaza yari amwe mu makuru nari mbazaniye ndibaza ko abanya Ukraine ayo ngayo nawe mwarimu yakeneye kuyumva nababwiye ko ntari umufana. Jewe ntabwo ndi umufana nta kintu njya mfana simfana umupira simfana intambara ahubwo uko nasomye amakuru niko nyakuzaniraho niho ntandukaniye n'aba banyamakuru bandi birirwa bava mu gitondo barimo baririmba Burusiya bukarinda bwira baririmba Burusiya donc ari ama views gusa barimo barareba jewe nda icyo ngomba kumenya impande zombi bimeze bite umurusiya yaba yasekuye inshi nyinshi cyane umunya Ukraine nkaza nkabivuga yewe nya Ukraine niba bamwambuye ibice yararimo jewe ndaza nkabivuga niba ari umunya Ukraine nawe yakubise umurusiya atababarira nkaza nkabivuga uwo niwe Vidi Frank rero reka mbareke mukomeze tubane mukanya ndaza mbaramburira yandi.